Kimi bir. Kaneka. Numsa. Stop. Gatanu kuri gatanu. Uriki. Uratiye kandi iki. Ufite impano nyinshi. Ntabwo nari nzi ko uzi gutera ipfunsi. Ntacyo bisaba. Kubimenya. Nubona akanya uzagaruke. Nshaka gukina nawe. Urinde. Ugiye kumenya. Kugira ngo ugere ku cyo ushaka gukora, ugomba kwitegura. Ugahara byinshi. Ugakora ibyo utakagombye gukora. Ugomba kuba undi muntu. Bakwirirwa ubana. Watsinze. Guhera ubaye umuhungu wanjye. Ugiye gutangira kujya ubona amafaranga. Mane to kwica none. Ntago ari cyo cyakoze. Yeah.